urumva okay ndatangiye kandi nimvuga ngo ndatangiye nimukagira ngo hari ikindi gutangira kubarya nzanira amazi sha ayanyu ndatangiye simba benshi kandi umva mbatangiyeho rwose rwose mwihangane kubarya yanyu ariko kujya kuri muwaze kwidumbaguza reka mbabwize ukuri mujye muza hano muryo ubuzima uve yumize nyirisha away my production pictures atanga zingi ala nizanga wenge chenge chingi longo mingi fongo life enge donien namase nawe filme zutange iskwende takashi kasheshide jimi wanga te namase nawe ayo namashina mashinwa teke chenge saniri dosingi namase namashinwa nuko tuitange filme zina ryawe ritari ryageraho dutangira dute bantu bakuru filime nge nayitangiye bayinzaniye nona ngo ni ikinyejana nanjye ravuga ni muyizane ni yakora barambira ngo iragukorera Donien action director yayoboye ijyanye n'imirwanire ibijyanye na agisiyo urumva noneho sibyo mureka yanyu nyaryi Peter Hosuni nizina Peter Hosuni chani na amazina huzia filime nuko yiswe urumva nimubona umugeri wa mbere mmenye ko yanyagiye imana imfashe barwane gusa nyarye mwishimye kandi ngo mukubite nkayabara turatangiye turatangiye simba beke buruko mufana nkayarye Donien ako mama macye sha mama ka murari kabisa ukuntu munezerwa mwaka yo mama menshi urusenda ndirwo rubagenza mara nyagasana okay murakoze cyane murakoze cyane murakoze cyane dutangira n'umugabo n'umugore nkuko mubise mu rugo utari wakundaho umugabo rwose azinduka ashengerera afite umudamu ariko basa n'abarara mu kabati dore ahantu umugore aturutse filimi yaje rwagira tekinike zabo shabo ushaka kujya ngo umenye ibyabo uzam ni muri tiruwari barara muri tiruwari barara ya uko dutangiye abantu bakuru sibyo noneho ubu ngubu ngiye kuyarya mbihereye mu mizi igikorwa nyirizina gitangira mu barayanyu.